Njye numva ndushye pe, ni ukuri numva ndushye. Reba igihe twahereye tugenda. Mose nkawe urujwe n'iki kose bute? Nshyize hano ubundi mbanza ngo Ubundi igihe wagendeye ntabwo uragera ahantu igihugu kigarukiye. Ariko se nk'igihe wagumiye wicaye hano mu rugo, hariya turi mu rugo, okay, nibyo, igihe wicariye muri uno mudugudu wigeze ubona aho isi izenguruka? Gusa ibyo ngibyo nibyo nari nkubajije. Nk'ubwo ngubwo ubura kumbwira ibintu by'iterambere byaduteza imbere, ariko urareba igihe tugezemo, ariko gutekereza uko igihugu kingana, urabeba kariya akadomo. None se kariya kantu nabonyeho k'akadomo kari mu ikarita hariya, niko utaragenda ngo umenye uko kangana? None se igihe uba uri aha ngaha kutarabona isi izenguruka, ibitekerezo byawe byo ubwabyo wumva byo bikora neza? Agatangaye, ubundi se wawe ufite uturenge dukurikiriza nk'utwa nyiraho, ubundi ukagira ubwenge? Ukamwatangira kandi ibyo ntabwo ari byiza. Ariko ntabwo nari mbigambiriye, ahubwo ikibazo ni uko Ntabwo se nyibwire shanjye nyine, urabizi ko maze iminsi ntanahari. Ubu ngubu mu minsi maze nahari shanjye byinshi nigeze mbona, ahubwo se wowe wigize ubundi ubindusha? Byinshi nabonye, se ko buri gihe mbibona? Haba ibihuru byinshi narabibonye, haba imyaka myinshi narayibonye, ahari abantu benshi narahabonye. Ubwo ikintu kindi ushaka ko nkubwira cyinshi ni ikihe? Maze iminsi ntahari pe. Ntabwo se ko mbona izuba ryatse kare, ubu ngubu ibintu tuzabishobora? Mutabasha kubyikorera, nanjye ntabwo nzabinanirwa. Nzikorera ibyo nshoboye aba ari byo njyana, nawe uzikorera ibyo ushoboye aba ari byo Ko ujyana. numva ufite umunani. Ku munani? Ubu ngubu igihe twahereye tugenda aho wambwiye tugiye twahageze. Ese ubu ngubu hano turi ni hehe? Ahangaha se? Eh, hano turi ni hehe? Aha se turi ni mu rugo. Ese ubu mu bitekerezo byawe wumva nta kantu kaburamo? Oya, ntako. Wajya ugabanya ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngabanye se ibiki? Ngabanye? Kubera ikintu kiburamo wowe. Ntacyo. Kuba ntabwo ngiye mba kubyumva neza. Wageze ushaka ikintu ugakoresha bwa buntu bashyira mu matwi bakavanamo kugira ngo nta bundi wagira. Ubundi umuntu wo gukoresha tije. Wagira ibitwi birangaye gutyo se, ubundi ukagira ubwenge bwo kumva? Kandi yawe ni matoya. Ntabwo nari mvuze ko amatwi yawe ari matoya, nari mvuze ko ari manini. Rero ntukazajya userereza umuntu. Aha nganyibwirira ikintu umuntu agomba gukora. Ikintu umuntu agomba gukora Igikombe twaheretse. Ni ugukomeza, ngakomeza ngashaka ukuntu nakomeza gusira ikote nyiraryo cyaryambaye. Kwibahagaritse. Ndabyihorera se kubera iki kandi aricyo kintu kintunze? Kwiba ni bibi. Ni bibi, ariko se ko bikora bikantera byiza? Ubu bwose wowe wumva kwiba byarakunyuze, ari wo mwuga wawe, nta kindi kintu ushobora gukora? Kuko nta nubwo nari nigeze nanabisaka, bishobora kuba ririmo n'amafaranga. Ntabwo se ibyo ngibyo urisatse hehe? Ese ko twazanye ugeze ubona nambara ikote? Ndetse uburanze pe, wawe umujura neza neza neza, ugize uruharwa. Kirangegera ko yari ifite imitunu minini, yashyiragamo aya marinete agakwirwamo. Ariko reka nkubwire, ibi ntabwo ari byiza. Fata ibintu by'abantu bisubiza bikuba wikuye. Ngasanga ndanabisubizayo. Wasize rinete zagubwira. Hanyuma se nyirazo ko yari afite ibitunu binini, ntabwo byajyagamo? Oya. Ubu se namutwara n'amafaranga ukarigize uratugize igihe ku ngufu. Ubundi birakureba. Nyamara ibyo ntiwaba ushaka wabireka. Ngo nibatagufata ntacyo uzaba warakoze. Kuki se urufunzo rw'urarumaze iki? Ah, cy'amafaranga ndayamaza, nicyo n'urufunguzo ndarumaza. Iki? Kubera ko ufite ikote. Ah, Urumva, umva se nyine. Ndakuzi ubugegera bwawe, bugiye kumbwira ngo ninyweze udufaranga twanjye. Wowe ufite ikote. Tayari ubu ngubu mfite n'inzu. Ufite n'urufunguzo, ufite n'amarinete. Ntabwo mfite urufunguzo, ubu mfite inzu. Hano bakambwira. Akira, banza urebe. Njyewe ndashaka amafaranga. Ariko niwowe ushaka no kujya kwa muganga kwivuza amaso. Ese ungabwira indwara y'amaso? Uha amafaranga. Fata ibi ngibi nk'amafaranga. Kandi iragufashije, nawe marinete ndayaguhaye. Ni gute bayambara? Hmm? Ni gute bayambara? Oya. Ni gute? Akuremo mbikwereke. Ngaba amafaranga. Ntabwo uzi kuyambara nawe. Amafaranga, ese uwo mafaranga urayamaze iki? Wese yarebuye amaze iki? We ntabwo uri bukigire icyo uyamaze, n'ubundi uragenda ujye kuyaguramo inzoga. Ugeze arakwereka amafaranga ikintu uyakoresha. Njye nta nubwo n'inzoga njye njya nzinywa. Njye ntabwo njye njya niba. Pasiteri isanywa Njye inzoga? ntabwo njye njya niba, njye mpereza amafaranga ariko ikintu uyakoresha. Utetonde, amafaranga wayibye cyangwa ninjye wayibye? Ariko rero ushaka wayampereza akakwereka ibintu ndi buyakoreshe, kuko weho n'ubundi turagenda mpite nkuguriramo icupa rimwe. Oya, icupa ntanaritoragura. Ahubwo se ute, hari ikindi kintu nari nibagiwe kukubaza. Birahataye ibyuma. M23 urayizi? Kongo se urahazi? Ibi bintu byose niho nabivanye. Niho? Niho nabivanye, kandi wibeshye ukabyikozamo utanahazi, ubwo baba bamaze kukwica cyangwa dutahe.